Itondere guhagarika gukora siporo wari umaze kumenyereza umubiri kuko byangiza ubuzima. Bisaba amezi atari make umuntu ukora imyitozo ngororangingo kandi uhozaho kugira ngo abashe kubaka umubiri we no kwiyumvamo ubuzima bwiza. Ariko yahagarika gukora iyo myitozo nyuma y'igihe kigufi cyane akisanga atagifite imbaraga n'imbaduko mu mubiri we. Igihe bisaba kugira ngo umuntu abashe kugira imiterere myiza y'umubiri giterwa n'impamvu zitandukanye, zirimo ikigero cy'imyaka agezemo, uburyo ashyira imbaraga mu gukora imyitozo ndetse n'ahantu yitoreza. Kuko ubushyuhe n'ikirere cyanduye bishobora kugira ingaruka mbi ku muntu ukorera imyitozo ngororangingo aho hantu, ntanabashe kugera ku byo yifuza. Abantu bakora imyitozo ikomeye mu byumweru bibiri baba batangiye kunguka imbaraga mu mikaya yabo. Ariko kwiyongera mu bunini bw'imikaya bitangira kugaragara nibura hagati y'ibyumweru 8 na 12. Iyo umuntu ahagaritse gukora imyitozo ngororangingo, ntabwo atakaza imbaraga no kumera neza kuko bitewe n'impamvu zitandukanye zishingiye ku buryo yabikoragamo n'imbaraga yakoreshaga ndetse n'imiterere y'amaraso ye. Urugero, nk'umuntu wabigize umwuga mu gusiganwa intera ndende ku maguru, aba ashobora kwiruka ibirometero 42 mu gihe cy'amasaha 2 n'igice. Ariko ibi bimusaba kuba akora imyitozo nibura iminsi 5 cyangwa 6 mu cyumweru. Ibi bikaba bimuhesha kwiruka nibura ibirometero 90 mu cyumweru, kandi akazakomeza gukunda kubikora adacogora. Mu gihe umukinnyi nk'uyu yahagaritse gukora imyitozo wenda bitewe n'uko atakitabira amarushanwa ngo yumvemo ko umubiri we ukwiye guhora umeze neza, mu gihe cy'icyumweru bike cyane ahita atangira gutakaza imbaduko umubiri we wari usanganywe mu gihe yitaga ku kuwukoresha imyitozo, ndetse ngo ahita atakaza 10% by'umwuka mwiza yahumekaga ubwo yabaga yitoza, kandi ngo ibi mu byumweru 4 bya mbere biba byamaze kubaho. Nubwo abantu bose atari abanyamwuga mu byo gusiganwa ku maguru, baragirwa inama zo kujya bitoza uko bashoboye, kuko ingaruka zigera ku basanzwe bitoza zitarebera izuba batabikora. Abakora imyitozo y'imbaraga nyinshi bo, ibimenyetso bigaragaza ko iyo bamaze ibyumweru 12 batitoza, baba bamaze gutakaza imbaraga zo guterura ibintu biremereye ubusanzwe babashaga guterura, kandi bakazitakaza mu buryo bugaragara. Icyakora ubushakashatsi bwerekana ko hari imbaraga umuntu asigarana kandi yarazigize mbere y'uko ahagarika gukora imyitozo. Impamvu nyamukuru itera gutakaza imbaraga ni uko umuntu aba atagihwiturira imikaya ye guhora yiteguye gukora ibintu runaka bigomba ingufu. Ibi bikaba bikurura ubunebwe mu mikaya y'umuntu, akazisanga atakibasha guterura ibintu yateruraga cyangwa se ngo agumane imbaraga n'imbaduko yari afite mbere. Abantu bagirwa inama yo kutarenza ibyumweru 2 badakora imyitozo ngororangingo, ariko bakazirikana ko nubwo muri icyo gihe aribwo na nyir'ubwite atangira kwiyumvamo ko hari ibyo yatakaje. Ariko mu by'ukuri ngo nyuma y'amasaha 48 umuntu atitoza aba yahise atangira kugira ibyo atakaza birimo no gutembera neza kw'amaraso. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri.